kola kwenye vikarangi la sali mepo sura ayo kagua mbeshi mchumi angulukumbuka mbeshi mchumi kwa wala mbeshi la kono uonji nazwa kwa mwili kerezi kietuwa kumuleza kumuka richa mwili kwa mkulezi aliko na ataha bachiro hapa bichiro wazara nyumo sivambaza ngo kutafuga kutakora ubahe nari mazige ndi kwivuza tumaze kubagaruka kubigarukaho mwongeye kwagezaho muraza kumenya icyo nivuzaga naho uburwayi bwakomotse mu minsi yashize ni mu byumweru bibiri bishize naye nagiye gusura Karasira kuri gereza ya Mageragere Mabre Karasira muzi cyane mwakunze akunda kongeraho irindi zina rivuga ngo uzaramba nagiye kumusura ari kwa gatanu nyine nabanje kuzuza ibisabwa nkuko nari nabibabwiye muri iyo nkuru mvuyeyo naraje nkuru igendanye n'ibyo twaganiriye byose ariko mbere y'uko musura kuko siko gereza si ahantu buri wese ashatse agenda akinjira uko ashatse uko bigenda umuntu akiza navuga ko dufite gate nk'ebyiri nanyitegerezaga ari ugutanga n'amabwiriza njyewe bashobora kuba bari banshyizeho nk'abacungagereza nkuriye kuko nababwiye ko nagiye kujyayo banyiteguye baragiye bankorera ibi aho yinjirira bwa mbere hari abantu baba bategereje kubakira hari abagabo basaka abagabo bagenzi babo hakaba abagore basaka abagore bagenzi babo mu by'ukuri iyo uje kuri gereza nk'uko mpara mbibabwira abantu bose hari igihe ushobora kuza witwaje ibintu bitemewe ku magereza rero niyo mpamvu abagore basaka abagore kugira ngo ejo umugore atazavuga ati nasatswe n'umugabo kandi mu mategeko mpuzamahanga nicyo bivuga ntabwo umugore yasakwa n'umugabo cyangwa ngo umugabo asakwe n'umugore rero niyo mpamvu tubikora gutyo abaje gusura iyo bahageze hari ukubanza kureba umwirondoro wawe ko wiyandikishije kuzaza gusura ese uje gusura byose tukabireba kugira ngo isura rigende neza ni muri urwo rwego rero buri wese uje gusura ntabwo tuvuga ngo uyu nguyu n'uyu wenda warukomoje ku muntu ku giti cye ariko isurwa uko rigenda muri rusange ni uko abagore bahari gusaka abagore abagabo bahari gusaka abagabo kubera ko tutaba twizeye neza hari n'abaza bambaye amasaha ayo masaha atemewe hari abaza bashobora kuba bafite ibyuma byakomeretse abantu hari abaza ashobora kuba yitwaje intwaro niyo mpamvu gusaka tutakwemerera ko wakwinjira muri gereza utabanje gusakwa gusakwa ni ngombwa bahagomba kuba gusakwa basakirwa ntabwo ari ku karubanda hari inyubako zabugenewe inyubako isakirwamo abagore n'inyubako isakirwamo abagabo rero abantu bose ariko haba hari abantu barenze umwe yaba basakwa baba bari ku murongo n'abasaka baba bahari atari umuntu mu by'ukuri rero ibyo urumva ko tutakwemera yuko umuntu yakwinjira mu nyubako za gereza adasatswe abantu bose barasakwa kimwe rero iyo umaze gusakwa ku irembo ukinjira urakomeza nibyo arakuvuga ngo hari nka gate ebyiri iyindi gate yo ni ukureba ko hari ushobora kuza akaba yatirisha akagira ikindi kintu yinjira nabo ntabwo dusaka cyane icyo gihe werekana indangamuntu bakabibona ko waciye ku irembo koko ugakomeza ukagera ahasurirwa rero ahasurirwa baba bicaye cyane cyane muri bino bihe nubwo covid mu by'ukuri isa n'iyarangiye ariko irahari twirinda ko abantu bakwanduzanya buri wese hagati y'undi umuntu n'undi haba hari metero ebyiri nibura buri wese nawe nanone n'uwasura hakaba hari metero ibatandukanye ni muri urwo rwego rero nuko dusurisha abantu bose bakicara n'ahantu hakinguye hari open ku buri wese akareba uko isura rigenda iyo tariki ya gatandatu Gicurasi nk'uko kuri gereza ya Mageragere hasuye abantu barenga 300 abagore by'umwihariko hasuye abagore 60 rero ntabwo tuvuga ngo uyu nanye suyu ni peri afite uko asakwa abagore bose basakwa kimwe sindi butinde ku bya nyensi yaba yavuga cyangwa ahora avuga ariko ndashaka kuvuga ku bigendanye na gereza hasuye abagore 60 ese mu bagore 60 kugeza ubu sinzi niba hari undi mugore waba waragaragaje izo mbogamizi ko zamubayeho ariko sindi buvugira nyensi kuko sindi umuvugizi we sinzi impamvu yaba ari we wabivuze ariko mu by'ukuri hasuye abagore 60 muri aba bagore 60 buri wese yaraje yiyandikishije arasura arasakwa bose bagomba gusakwa nta mugore ucaho cyangwa umugabo adasatswe ibyo byo ntibishoboka rero sindi butinde ku bya nyensi cyane kuko n'ubusanzwe asanzwe avuga byinshi bitandukanye ariko nyensi yasatswe kimwe n'abandi banyarwandakazi bari bahari
aho byaje kugera ageza hasurira wenda niho navugaho nanone cyuma niwe yari umufungo yari yaje gusura ariko cyuma nk'umufungo we yaranze avuga ko adakeneye kubonana na Nyesi rero twebwe abacungagereza nta bubasha dufite bwo gutegeka umuntu ngo surwa gusurwa ku ngufu ya ariko iyo uje kumusura ukamuhamagaza twe turamuhamagara cyuma we yari yangiye arava ngo ntabwo ashaka gusurwa na Nyesi kandi se ubwa mbere yaramusuye ubwa mbere yaraje aramusura barabonana ejo bundi rero ntabwo tuzi ku itariki sheshe ati impamvu cyuma yanze kuko yaragiye ati ninde uje kunsura kuko tuba dufite amaliste twayatanze muri gereza buri wese nkuko nawe babwiye hari amaradiyo arahamagara ati ubwo rero cyuma nawe akibona ko ari Anyesi yaravuze ati ntabwo njya gusurwa na Anyesi ntabwo iyo impamvu yo ntabwo twe twajya kumaza ku cyanze gusurwa na Anyesi ni uburenganzira bw'umugororwa wese ava akagera uretse nabo hari n'undi ugitubwira bati madamu wawe araje ati sinshaka ko ansura ntabwo rero icyo gihe wajya kumubwira ngo ya ngo urumva ko ari madamu wawe ngo njya yenda gusura oya ntabwo bishoboka twebwe turamubwira ruti aje kugusura agasohoka cyangwa akabyanga n'uburenganzira bwe nta kintu twakora ngo tumutegeke ngo ajye gusurwa atabishaka rero mu by'ukuri nuko byagenze ariko mu bagore 60 sinzi impamvu nye Anyesi ari we waba warahuye n'icyo kibazo kandi asurwa aza gusura n'abandi badamu bari bahari rero numva namwe muri abanyamakuru mushatse mwazaza gutemberayo mukabireba mukareba icyumba abagore basurirwa basakirwamo mukarana icyumba abagabo basakirwamo mu by'ukuri ntitwareka ngo umuntu uko aje yinjire muri gereza gereza ntabwo ari urusengero gereza si urugo rwawe winjira uko ushatse ni gereza nyine niyo mpamvu rero habaho gusurwa n'inzego zose no mu bihugu byose mpuzamahanga murabizi ko gusaka ari ngombwa rero nicyo nabivugaho ariko nta nubwo twari gutegeka cyuma gusurwa atabishaka ibyo by'ubucuruzi bwe simbizi kuri YouTube ibyo avuga ni byinshi ariko wenda kuko yafunzweho nkeka ko ariyo mpamvu akunda gereza yarafunzwe imyaka yose amaze muri gereza igihana kirangije arataha ariko buri gihe avuga ibintu bye ashatse byo gucuruza rero sinabimenya niba acuruza niba agira ate ariko twebwe icyo twavuga ni uko ibyo gihe sinabimenya kuko nta n'aya ajya dufite momo pe nk'uko mpora mbivuga hari ahantu umuntu wese ushobora gusura umugororwa yohereza amafaranga ariko ntabwo ndabona Nyesi wenda afite umwihariko wo kohereza menshi kuko wenda afite abagororwa benshi ashaka gusura ntayo ndabona ya Nyesi wenda ngo nkubwe niyohereza nk'100,000 cyangwa icyo ya niba afite uwasura musura kimwe n'abandi ariko ibyo kuba yabacuruza abagororwa kuri YouTube ibyo gihe sinabimenya ariko buri wese arabizi abanyarwanda babizi cyane ntabwo ari Anyesi usura Anyesi waza no gusura badafite icyo bapfana avuga ngo ni abanyamakuru ngo bibiki ntabwo ari umuvugizi w'abanyamakuru uko biri kose ko mbibona rero abandi baza gusura basura abantu babo nta kibazo bafite n'uwakigira niyo mpamvu ubuyobozi bwa gereza buhari buragikemura bakamufasha agasuruwe rero abanyarwanda nkeka ko igihe tugezemo abanyarwanda ni abantu basobanukiwe tuzi icyo dushaka abanyarwanda badukurikiye bazi n'umuturage utazi gusoma no kwandika ye ni nayo mpamvu twashyizeho iyo telefone yishyurwa n'urwego rw'igihugu rushinzwe imfungwa n'abagororwa kugira ngo niba atazi no kwandika iyo email atelefone tumwakire bakunze bacano ukuri ganza ndetse na cano ukuri tsinda nyuma rero yo kumva uko umuvugizi wa RCS abitangaza twagerageje kuvugana na Nkusi w'Imana Nyesi kugira ngo twumve icyo abivugaho kugira ngo twumve icyo atangaza kw'ibyo umuvugizi wa RCS yatangaje reka rero tumwumve ku murongo ibyo atubwira Halo Anyesi uraho neza urakomeye ndumva ni mwizerwa Siliva ko kuri ganza ndumva wamenye yego ndakubona nta kindi rero butuguhamagariye nuko turi mu kigana kugira ngo tuganireho gatoya bo twarakurikiye neza kandi ku kantu kandi ngira ngo nibyo dusanzwe tubamo kugira ngo twese dusananirane hano mu Rwanda ku bibazo tugiye dufite ni ugutabara na nyine igihe kuko tunatabara n'abandi tunabatabariza dukurikira uko wagiye kuri gereza ibyo watangaje uko byagenze nyuma tuza kumva nibyo wagiye usubizwa mu buryo bunyuranye mbere uburyo wasubijwe na rushyashya
tukavuga tutahari umuntu wo muri rushyashya wagira ngo nuware wabikoze ariko by'umwihariko biza gusubizwa mu buryo bwihariye na gereza ngira ngo mwaba mwarakurikiye ikiganiro umuvugizi wa magereza wa RCS Uwera Peri yatanze twatubahamagaye rero kugira ngo duse n'abakiganiraho yatangaje ibintu bigiye binyuranye gusa mu byo twagiye twumva wenda ntago yagiye kure cyane yo kuvuga yuko utaba warageze kuri gereza cyangwa se gusa kwa bitabaho kuko navuga ko gusa kwa ngo biba ho bitewe nuko ngo baba bibumva ko abantu bakwinjirana ibyuma cyangwa se ibindi ariko agakomeza avuga mu buryo burambuye yuko cyuma yanze gusohoka kubera ngo ubushake bwe akanavuga yuko akenshi we ngo utaje unanasurisha ngo amafaranga niba ari amafaranga agaragara mbega n'ukohereza muri rusange kwa gusura no kohereza byaba bitandukwe gusura ujyaho direct ariko akabona gusura mu buryo wohereje muri makera twagira ngo burya iyi jambo risohotse riba rigomba gusubizwa n'irindi twagira ngo nawe twumve icyo bivugaho kirangira ku 94 ubwo ni nicera imyaka akaba hafi za 30 nsura ku magereza rero gereza muri Kigali narayisuyeho igihe kinini nawe yazaga gusura umugabo we urabizi ko umugabo we nawe nyine yabaga hari muri business restaurant ako ntago nari nkazi nawe yarazaga gusura ko natwe twese dusura ariko imyaka namaze nsura kuri gereza muri Kigali twatwaraga ibiryo twagemaraga ibiryo byari bikemewe barabanza bakabirebamo ibiryo tujyanye ariko nta muntu wigeze udukora ku mubiri nta muntu wigeze udusaka ku mubiri wenda tuba turetse n'ibyo bankoreye tubaze tuvuge ko mu mubiri bisanzwe ngo umucungagereza be yagufate mu kibyo gukore ko niyo yakora inyuma ntabyo ntabyabayeho barebaga gusa mu biryo tujyanye no mu isakoshi iyo uyifite bakarebamo hanyuma bakomeza tukajya gusura telefone zo imbere tuba muri bizinesi atarantu ho imbere bita amabwiriza ataraje amahinduka telefone twarazinjiranaga nyuma amabwiriza aza guhinduka batwere ko tuzajya tuzisiga ibyo birakomeza tugera rero muri gereza amageragere ni naho turaje inshinga ko nubwo duherutse gusura gereza amageragere naho nkasuye igihe kinini kuva gereza yahubakwa ndahasura cyane naho kuva natangira kuhasura nta muntu urasakanwa kure no ku mubiri ndabyibuka ko mbere y'uko nsura cyuma kwa gatanu kudakishe esheshatu ubundi imbere yaho kwa gatanu wabangirije uwo nguwo nari nashoye karasira aimable ntawigeze ansaka najyanye n'umushoferi wanjye ntawadusatse n'abaturage bose ntawabasatse twariyandikishaga nk'ibisanzwe twarangiza tugashyira amatelefoni aho yabigenewe twarangiza tukazamuka tujya gusura ugenda n'amaguru akazamuka n'amaguru ufite imodoka ukazamuka n'imodoka ntawigeze dusaka yewe n'imodoka ntawayisaze twarazamutse rero nta bundi wadusatse icyo gihe naricaye ntegereza aimable karasira barahomba ndamusura ndangije kumusura ariko mbere y'uko aza ngo musure atambutse cyuma aje gusurwa na mama we gusuhuza by'amagushuka mubwira ko nzamusura kwa gatanu ukurikiyeho ariko nasubiyeho kuko nanabyubahirije numvise peri avanga ubwa mbere nasuye cyuma ubwa kabiri njira mu gusohoka ntabwo ubwa mbere nigeze musura kuko iyo yasuye uriyandikisha nayo nandikisha aimable karasira ubwa mbere hanyuma icyuma mubona ari gutambuka avuye gusurwa na mama we ndamusekera ndamuhagarika ndamusuhuza nk'ibisanzwe nk'umuntu ugenda utambuka umuvugisha wo kimubwira ko ntamusuyeho na suye karasira ko nzamusura kwa gatanu ukurikiye ubwo rero icyantangaje ni uburyo yakoze nayo musuye ubwa mbere ngo mbese namusuye kandi ubwa mbere nayo namuvugishije ku telefoni zo yasuye na mama we ubwo ahubwo ku nshuro ya kabiri niho nagiye ndi busure icyuma
Ngiye gusura cyumba rero kuko iri musure yura telefona kuri 1913. Iyo telefonye barakwandika mu mashini ushyira muri database yabo, mu zina yawe n'uzasura. Uzasura nawe baraba bakubuje bamuhamagara mu gihe n'uzamusura. Icyo gihe rero ndi busure urumva ko ubwa mbere nari nasesaratire kwa gatanu, ibyo yambwiye buryo yasotezwa, uburyo bakuru bw'icaruzo naragiye dusita bivuga. Maze gukora ya nkunaga yarashimishije. Ibyo tuvuga niba bemezaho ko cyuma yanze gusohoka bazabishyire mu kirego noneho batange bamutangeho umugabo. Ariko ntawe baza gukoraho n'intoki. Kwa muganga twagiye kwivuriza kwa abaturage badafunze
cyangwa ngo twatubane kuri visite iyo twabaga twasuwe n'imiryango yacu turi mu duha amafaranga kugira ngo mutsinde bakadutangiza amaguru mu gitandara bakakujya mu biti bashaka nk'amafaranga none se bagiye gutanga no gutangira noneho igitsina cy'umuturage uje gusura kugira ngo bigende bite kugira ngo bigende bite niyo mpamvu rero ubwo buryo bwo gushaka ni bwiza ariko niba gukora mu buryo bw'ikoranabuhanga ntibazane bya cyuma bakoza ku mubiri w'umuntu ufite ikintu kijya kwanduza gereza icyo cyuma gihita gisana aho gahita mu kintu ufitemo ariko ariko kwambara ga ngo ashoke mu gitsina cy'umuntu bumva ntabwo babigendereho hari nabo ntabwo bigeze babihakana yuko babikoze kuko barabyemeye ngo hari icyumba kinyatakira nk'abagore nk'abagore aho hantu wenda utarajya kure aho hantu niho nahise mbona avuguruza iriya ntuza iriya kiraro shyashya niba ari rushyashya kuko yaravugaga ngo nusatswe ngo asakirwe ngo ukarubanda ngo hantu hagaragara ariko peri we rwose yarabivuze ati bahari icyumba babajyanamo kubera icyantu bajya kubihererana mu cyumba ko aricyo kibazo bakajya kubasakiramo amafaranga aho avuga ngo mbega ngo nturi mu bagaragara ku rutonde rw'abohereza amafaranga nibura ngo ubare unohereje n'ibihumbi ijana cyangwa se nangahe mbega ubona ko ibyo bintu bitaba muri rusange cyangwa se biba gake gashoboka cyangwa mwenda kuri konti kuri kode zabo ngo babashe guhaha ntibajya bahe
nabyo turabizi kwa makuru twarayamenye uvumva niho babitwibwira bene ubwite akazi barabimbwiye ubwo rero ibyo byose ni ibyaha tubarega icyo tubarega ariko nta kintu bafite baturega ubwo twe gusura n'inshingano zacu twasura imiryango yacu yari hari twasura inshuti zacu yanubije ko nta muryango wanjye uhari ntawe ari koko ariko inshuti zirahari hari inshuti abantu tuba twarabanye hari n'abo tuba tuziranye ntabwo rukosora ari bibi ntabwo bibujijwe oya nina ibyo mbajije nabisubije byose oya nina aho yanavuze ati Agnes menya akundagereza kuko hari yanafunzwe ni naho nako yaje kugashyiramo ariko byo ni ngombwa gukunda bariyo kuko nubundi wabasize ntago wabura nubundi kwibuka abantu bariyo ariko bakunda gereza narabitabanye ari yari mu rugo ari yanejo nasubira yanejo wongeka imana ngiza amahirwe nasubirayo kuko ngira ngo ikiganiro nakoze nakoranye nitwa Matuja Francine avuga ko bamumanitse ku kumuhinyura uba bamushimitse amaguru n'amaboko yamavuka n'igice kandi avuga yuko iyo baza no kumubwikiza yakwira atanakoze yari ari kwemera agakira ariko bakaba bamujyana aho abandi baza bakamukatira burundu kuko umuvango wari azi kuri gereza arambi neza cyane ntamugere ukahasanga abantu batandukanye abazira ubusa abazira ukuri wahagira basanga abakecuru bari muri papa ikora kuba baneye baterurwa n'abakuru b'ijonje ku kazuba abasaza bahagiyemo bapfira urupfu rubi bagapfiriye kugura aho baryamye ukibaza se aba bantu bari kugororwa bimeze bite ariko ngo kubera ko bafunze ibyaha bya jenoside ngo bazavuze urumva nta mpamvu ariko bari kumwe niba banarwara bazavuze iyo birebye usanga nta n'ikibazo ufite urajya kwiyakira ukabona n'ahantu mbese wari ugiye nko gufata n'icumu ugiye kwiga ugiye mu ishuri hariya rero ni heza ugize amahirwe ukahagera kuko abandi bavara bafata bakajya kubatunama bose n'imigongo n'amaguru zirikiye inyuma bakabajyana ikami ugize amahirwe rero ukagera hariya ni sawa njyewe ndabakunda cyane n'abarimo ndabakunda tukabaye igihe kirekire ndabizi yuko harimo n'abantu benshi bazira ubusa abo bose rero njye mfite ubushobozi bwo kubasura nabasura aho sindasura uko bikwiye bitewe n'ubushobozi bukeya mfite rero ndabakunda cyane kuko manzi ko ejo n'ejo bundi ngize amahirwe nanjye naba ndiyo kuko bashobora njye kumwara ahandi habiharinze hari iki kuko tumaze kubibona abantu benshi bagenda baduha ubuhamya baba badutangariza aho babaga abantu barabaguze hariya byibuze yo hari umuryango wawe uragusura ukabana n'abandi nyine mukajya muganira mukayaga ntakunda rero cyane ndanahasura cyane ariko urumva ibyo bakoze byose kwari kugira ngo bahance bashaka kunca kuri gereza kuko bavuga umunyamakuru wagera nyuma yanjye ati kandi abanyamakuru tuzabaca kwigereza kuko tujyayo ibyo tubonye ibyo batubwiye ubugome bakorerwa tukajya kubivuga kandi twabiceceka kuko kubiceceka n'ubundi tuzapfa bagenzi bacu twenda batwice ariko byibuze bagenzi bacu bahabwa uburenganzira oya ibyo byo ni ibintu bikomeza kwicirwa kurwara n'inda bareke gukomeza kwicirwa gukora ibyica rugozo niba umuntu yarakoze ibyaha bakavuga ati yakoze ibyaha ariko tubyemere bakamukatira igihano cye nka urugero nka cyuma za ngendone yarakatiwe imyaka irindwi agenda agiye kurangiza igihano cye tugita gukora uburokoke turamuha amahoro n'umutekano ngo gukora uburokoke abusoze asohoka atazi ahubwo batagira ubutumwa bwo kumukorera iyicarubozo baramukubita buri munsi ni iki cyaha yakoze ko n'abakoze jenoside banayitumye banatumye banashoje ngo bayikore ko nta muntu ujya ubakubita ko ari muri gereza bameze neza ari babandi bitwa mu ngagari bayoboye abanza babyama neza ko ntawe ubakubita cy'umwaka ni ari gukubitirwa iki arazira iki arakatiye bakubita bakora uburoko bwe akarangiza ibihano bye akitaye kuko ushobora gukoresha uburoko nabi ni ibyo ngibyo tuvuga n'abafite amategeko mpuzamahanga basinye arebana no kurengera uburenganzira bwa muntu arebana no kwicunga imfungwa n'abagororwa ku rwego mpuzamahanga ari nayo mpamvu u rwanda barwoherezaga imfungwa ziturutse hanze kuko rwerekanaga yuko rwujuje mesure standard zo gucunga mbese imfungwa n'abagororwa ntibabyubahirize niba atari ibyo tugomba gukomeza gutera akamo twavuze induru tukavuga n'amahanga gukongera kohereza imfungwa mu rwanda kuko mu kuzohereza ahantu hatujuje mesure standard babanze bagasura barimo bababwire uko babayeho ndumva ari ibyo nagusubiza ese Agnes wenda kandi kantu urabona kuri gereza nk'icyo kiganiro twari dukomanseho ni uko hari uwemerewe kujyayo wakinjira
agakamera ho kabona ko yinjiyemo kamera zigakora video zigafatwa nibiki noneho kubera iki bagira ubwoba cyangwa se impungenge z'uko anyensi cyangwa undi muntu yajyamo badashaka muri makeya yakwinjiranamo n'akantu elektronike cyangwa se n'akantu nubwo yaba ngo isaha nabyo numviza avuga ko nabyo batemerewe nibiki no ubona hanini nkawe mu bushishozo ubona ari ihe mpamvu kumfungwa za politike zo numwihariko kurumva zo bahise bazishyira deja mu kato kandi harimo n'izitarakatirwa nka barashidi ubundi turi atuzu twa special bagenda bashyiramo n'utushongira ngo no mu bagorugo kari karimo kuko no mu bagabo twabagamo ariho kugira umuntu akamare mu kwezi kumwe imyaka yose yanakubitwa ni nka kuwushyira rashidi muri Burundi y'umwihariko karasira Burundi y'umwihariko noza cyuma muri Burundi y'umwihariko harimo n'abatarakatirwa mu buryo bugaragara urumva rero ko ni ikibazo none rero kuri icyo kintu n'abanyururu buri abasanzwe nabo nyine hari igihe kigera bakabadiha kuko twagiye twumva ubuhamya bwabo bw'abagenda banapfa babakubise kubagiye bavayo ariko nyine biri umwihariko cyane cyane ku mfungwa za politike ariko amagereza yo mu Rwanda niyo mpamvu twebwe hari umuntu waturutse muri Amerika bari bamuzanye araza aravuga ati ni Guantanamo yinda ariko avuga ati ni torture place cyangwa se milieu de torture urebye ibintu babihakorerwa nicyo rero twari turi kuvuga urebye uko iminsi igenda iza gereza zirushaho kuba bibi kuba mbi cyane uko iminsi igenda iza zirushaho kugenda ziba mbi cyane ziraba mbi genocide
Baramaze iminsi bampamagara bambwira bati se kora tugiye kuzasura cyuma waramusuye byagenze bite kutatubwiye uko urugendo rwagenze abenshi bampamagaraga bari hano imbere mu gihugu nkababwira nti ntabwo igihe kiragera cyo kubabwira uko byagenze ariko nzababwira abari hanze nabo bakanyandikira bakambaza bati se kutatubwiye wasuye cyuma nkababwira nti naramusuye ariko nta makuru ntanga Mbese kuva navayo nahise impura n'ikibazo gikomeye cy'uburwayi ndaje ndaza kubibabwira mbanza kwivuza cyane kuko ntago byari byoroshye ubwo rero narahageze nsanga nyine bacungagereza bose urumva ko naraye mpamagaye bari babizi ko cyo Masan Diedo nayo busurwe bazi n'uri umusuru wariwe kandi noneho banafiteho nyine amakuru mabi kuko nayo natangaje ibi byavuye mu rugendo rwanjye rwa mbere sura Karasira Ntabwo byari byoroshye rero ubwo ndi kuri chat ndi gucatinga kuri telefone baranyitegerezaga ari gutanga n'amabwiriza ngewe bashobora kuba bari banshyizeho nk'abacungageza nk'icumi bagomba gukontorora muvoma zanjye kuva mpageze kugeza ahari ntashye narahageze ubwo nigumira kuri chat birangiye baratubwira ngo tuzamuke aba telefone nyine bazi neza ko ari mu mashini bajye ku mashini babarebere ndagenda ngeze kuri mashini barandebera basaba barambaze ndewe nasuye ndabivuga basanga ndiho koko barangije ndakomeza njye ahandi twiyandikishiza ku rupapuro naho ndiyandikisha maze kwiyandikisha njya kubika telefone aho tuzibitse ngezeyo maze kwishyura wishyura igice cy'ijana cyangwa se waba ufite amafaranga kuri mobile money ukishyura kuri momo pay bampaye kode ndishyura kuri momo pay ndangije neza kwishyura abacungagereza babiri bahita kubaza b'abagabo barankurura barambwira ngo ninze ngo baranshaka ndagenda ubwo nubwo urugamba rwari rutangiye rero sasa nubwo urugamba rwari rutangiye nubwo nahise ntekereza kuri za nzozi zose kandi filime nakinnye muri izo nzozi nijoro ndyamye niko yanankenewe imbere yose uko nayibonye mu nzozi baranjyanye banjyana mu cyumba kimwe barambwira ngo wahoze ufotora twakubonye ukoresha telefone Abwanzi sinigeze fotora ngiye telefone ni muyifata mu checking ati jya muri kamera mbereka kamera telefone babona amafoto ariho nayange yo mu rugo gusa nta foto yagereza nigeze fotora cyangwa uyu muturage wari wese nabwanzi muyifata yose mugire rero cyangwa munayisigarane musigare mu checking nta muntu nigeze fotora nandi kuri chat mbereka no twa chatingaga twavuganaga ibijyanye n'akazi nubwira ngo nanyandikire kuko ntari nambwira ndi kuri gereza sinshaka kwitaba telefone ndi mu bantu benshi ahubwo nyandikira umbwire icyo uri gushaka turandikira nti dore ngo twandikiranaga nuko babireba barangije telefone barayinsubiza ndagenda njya kwibitsa ndi tugomba kwibitsa mu gutandukana nabo ngewe maze kubitsa ya telefone nahise numva ko nta kindi gisigaye kuko n'ubushize nari nasuye ariko byagenze
narinzi ko igisigaye ari uguhita ko nyine nzamuka nkazamuka aragasozi baterera bajya gusura hejuru kuri gereza ibintu byose bisigaye kuri bariyeri uzamukaniranga muntu yawe yonyine mu ntoki bavuga ko nta kindi gisigaye uretse kuzamuka nkagenda ariko nageze imbere barangarura bavuze imbere barangarura ariko n'umuntu wankoreye byo biteye ubwoba biteye n'agahinda barangaruye bazana abakobwa bane banjyana mu cyumba abakobwa bane bari bambaye ga z'umwe baranjyanye banshyira mu cyumba ariko ibintu bankoreye ibintu bankoreye mama yanjye ntabwo nabona uko mbivuga gusa ibyo bankoreye nawe bazabona umuntu uzabibakorera baranjyanye ubwo aba abigeze gufungwa ibyo bankoreye narukaga kubikorerwa ubwo nafungwaga bwa mbere mu mwaka w'ibihumbi bibiri na gatandatu nibwo narukaga gukorerwa ibyo bintu nyo gufungwa ariko kuko ari babinkoreye ndi umufungwa numvaga ko ibyo nta n'ikibazo ariko ibintu bankoreye ndi umuntu w'umuturage udafunze ngiye gusura nta n'undi babikoreye kuko nababwiye ko nagiye kujyayo banyiteguye baragiye bankorera ibintu bibi cyane mu mabere bankorera ibintu bibi mu gitsina banyambura imyenda yose ibintu bankoreye njyewe simashaka no kongera kubisubiramo kuko narimo kubivuga byari byaramemuye ubwo naragiye barakora ibyo bagomba gukora barabirangiza n'ubundi nk'abase muri kunshakaho iki ni iki kintu kiri gutuma munkorera ibi bintu iyi torture muri kunkorera kuko nakoze iki ko abandi mutari kwibakorera ko naje gusura niba mudashaka ko nsura kuri iyi gereza kuki mutambwiye ngo nkate nsubireyo mukajya kunkorera ibi byose muri kunkorera kugira ngo mugere kuki ubwo barangije kunkorera naragiye barambwira ngo ninzamuke ubwo nari mfite n'imvune ku kaguru nari mfite intoki ryavunitse ribyimbye cyane bankandagiza za nkweto zabo bita niba ngo ari butini ubwo nazamutse ndi gucumbagira ndi no kurira cyane nababaye ndazamuka mu kuzamuka bahita bashyiraho undi mucungagereza w'umugore unzamukaho turazamuka duterana umusozi ngenda nanjye ndi kumutuka ariko cyane ngenda mubwira amagambo yose nshaka ngenda mubwira amagambo yose nshaka ndamubwira nushaka ko ugenda ufata amajwi ariko ntubugome mufite ntubugome mukorera abantu ntibyanze bikunze ntimutiruka namwe bazabubakorera umugore aranzamukana ndagenda ngera muri sale aho basurira abahazi nyine barahazi abajya basura kuri gereza ndicara tumaze kwicara haza bazana orchestre ibanza gucurangira nyine abaje gusura bararirimba barangije kuririmba baranabyina byose birangiye haza kuza umucungagereza mukuru araza aza gusobanura ibijyanye n'isura amaze gusobanura ibijyanye n'isura abantu bamwe bagenda bafata nyine umwanya wo kubaza ibibazo mu byo umwe arahaguruka arabaza ati koko rwose mwatuvuganiye abantu hano kubasura nibyo namwe muradufasha kugorora muri ababyeyi natwe turi ababyeyi twarabyaye ariko hari abantu badasurana atari uko banze imiryango yabo iri hano ahubwo ari ukubura ubushobozi tuvuganiye rwose aya mafaranga ibihumbi bitanu umuntu atanga ajya kwipimisha kovide ko ari menshi basi se bayagabanye niba nta buryo bwo kuyakuraho bayagabanye ariko abantu babashe gusura imiryango yabo ubwo umucungagereza nyine bababwira ko ari amabwiriza aturuka muri minisiteri y'ubuzima ari gahunda ari porogaramu y'igihugu atari bo bafata umwanzuro kandi ko korona igihashye niko yamusubije ubwo ibyo birangiye rero isura ryaratangiye rimaze gutangira bazana icyiciro cya mbere ngo nyine cyuma sinamubonamo kuko bazaga baturutse hepfo kuri gereza y'abagabo kandi aho cyuma afungiye ndahazi nyine ni ruguru hahandi nababwiye ubushize niho baba na ba Dr Kayumba Christophe na Aimable Karasira na ba Hakuzimana Abdul Hashid na ba Theo Nsengimana Umubavu TV ndetse na Sylvain wo mu mberakuri nawe ufungiyemo abo rero bafunze ukwabo nyine bafungiye ruguru hariya hagana akaryango gafatanye no kwa muganga hateganye n'umuryango wa agereza y'abagore ubwo abazi mageragere nyine barahaza bahasura n'abahafungiwe ubwo njye narebaga ruguru kuko nezi ko ari hari buturuka icyiciro cya mbere kiraza mbona nawe mbonye
icya kabiri kiraza mbona nawe mbonyemo, icya gatatu kiraza mbona nawe mbonyemo, icya kane kiraza mbona nawe mbonyemo, icya gatanu kije nabwo mbonye nawe mbonyemo. Byari bimaze kugera saa sita kandi nageze saa moya n'igice. Njya kubaza umucungagereza uyoboye abandi wabaye odari uwo munsi, aba yambaye umwenda wa shokora, abafite igitambaro cya shokora kizengurutse gutya ku myenda abacungagereza. Ndamubaza nti se wafasha nkaza kubona icyuma ko ari we nasuye, kandi ko nageze hano kare, kandi ko naje kare nanjye ngira ngo ndebe ko nasura mu ba mbere ntange ku kazi. Nti rwose abandi baje ariko simubonamo, kandi ubishate wamfasha nkamubona. Nuko ubwo nyine aranseka aranyihorera mbona ko anyeze, ariko ngo bacungagereza bose ni njye bari barebaga cyane bancunga cyane, mbese nkabona ko ahari mfite nteye ikibazo. Ariko simbitindeho. Noneho rero nyuma nibwo nakomeje kwicara, haza icyiciro cya gatandatu, haza icya karindwi, haza ibyiciro byinshi. Nuko bigezeho ariko n'ubundi bimenyetso nari nabibonye, nari naboneye kuri bariyeri. Ubundi nagombye kuba nararangije gukorerwa iyicarubozo nakorewe nabo ari abagore uko ari bane, ariko harimo umwe we bose amasura yabo babashyira hariya nayibuka, ariko harimo umwe nari mpabonye bwa mbere, abandi bo mbazi kera twaranabanye muri gereza ya Muhima, ariko umwe wese nari muzi ari nawe nkorewe ubugome bukomeye, nubwo bwa mbere mbonye isura ye. Ariko nkurikije ibyo yari amaze kunkorera, sinakagombye no kuba sinagombaga no kuzamuka ngo njye kuri gereza. Icyo nagomba gukora nari gufata ya telefone yanjye nayo imaze kubitsa, kongera nkayirekipera ngahita nitahira, kuko nta kibi ntari mpaboneye. Ubwo rero nagiye kubona nicaye mbona haje abacungagereza babiri basanga nyine hamwe niciye mu ntebe z'abantu bategereje gusura. Ubwo barambwira ngo ninze bambwire, baranzamukana. Umuntu wambonye banzamukana ni umugore wa Nsengimana Theo Neste w'Umubavu TV, umugore yari yaje kumusura niwe wambonye bandengana. Njye sinari namubonye ariko nabimenye nyuma, kuko hari umuntu yatelefonnye uri hano mu gihugu ntabwo muvuga izina, aramubwira ati anyisi yaguwe, ati narebye ibintu bibi ari gukorerwa, ati nta nubwo namenya niba uwo yasuye koko baba bamumuhaye. Amaze rero kubivuga gutyo niwe wasohotse, mbese niwe wabonye amakuru ya kaga y'amagorwa nahuye nayo hari, ariko kumva naho nayo magorwa yabonye yanjye ni agace gato. Ubundi akaga gakomeye k'ibyambayeho byabereye kuri bariyeri, abari basuye umunsi barabirebaga. Nagerageje gufatamo amazina y'abantu icumi babonye torture nakorewe kuri bariyeri, umunani muri bo maze no kubasura mu ngo zabo, mbasinyisha nyine ku nyandiko itanga ikirego, kuko mfite nanjye aho natanze ikirego mu Rwanda sinatangira ikirego, kuko n'ubundi wasanga urega ruregaho, kuko ndi kumwe na muganga wanjye wamurikiranye kuva icyo gihe kugeza uyu munsi, nawe yemeye kuzakompanya dosiye yanjye, kuko niwe unyivuriza n'inkurikirana niwe ujya no kuncisha mu cyuma kugira ngo arebe aho bigeze. Ariko wumve ngo baranjyanye, noneho numva ndihebye ndavuga nti Mana yanjye noneho birarangiye. Ubwo nahise nibuka torture nakora nyine kuri bariyeri, noneho ku buryo baje kuntwara n'uburyo bantwayemo ndavuga nti ibi bintu ntabwo byoroshye. Baranjyanye rero banjyana ahandi hantu ntari buvuge, barangije barambwira ngo ubu noneho tuvugana, turashaka ko tukimara kukubwira ibyo tujya kukubwira uhite kutantu nareba inyuma. Ntiwe nta kibazo ntimaretse nyitera mutagombye kubimbwira. Ngo rero ngo cyuma ngo waje ngo ujya ngo reka tubikubwire, ngo cyuma ngo waje gusura ngo yanze gusohoka, ngo twarambwiye ko ari we rwose wamusuye ngo arabizi, ngo yari yaranabizi, ngo yatubwiye ngo yanze gusohoka, ngo rero ngo uhita ugenda. Ngo tukimara kubikubwira nahise ko ngenda, ndaza ndaceceka kubera ko hari undi munyamakuru mugenzi wanjye nari mbizi neza ko nawe azaye kumusura ku wa gatanu ukurikiyeho. Narategereje nti kabanza ajyeyo hanyuma menye ukuri, menye ukuri. Rero ku wa gatanu ari wowe ejo bundi ubu turi ku cyumweru, yari yagiye ejo bundi umunsi w'ejo aragenda. Ni ukuvuga ngo nabwiye ko biri bujyeyo baba barandite
imeba baranditse wariyandikisha uzasura baragushyize mu mashini barabanje no kukwigaho kumenya uzazo wariwe ninde ore nawe yari umunyamakuru kandi uzwi ntabwo rero bari kubara kuba bamwiteguye nawe yarahageze asanga bamwiteguye hahandi dusurira hari ubyo twicara ku ntebe habyo atera intebe gutya hagati uhubatsemo senyenge none inyuma yako hari n'intebe cyuma yaje gusura ubwo niyo yicara umusuye akicara hino nawe hano hino ya senyenge kugira ngo bategerana nyine kubera icyorezo cya covid ariko mukajya muvugana murebana ntabwo rero we ariho umunyamakuru yasuriye ubwo cyuma baramujyanye bajya kumwicaza ahandi hantu uwo munyamakuru nawe ntabwo ahazi ntazantu bamujyanye uko yitwa kuko nibwo bwa mbere yarahageze gusa yarambwiye ngo bamujyanye ahantu babicaza ku ntebe barebana nta iyo niyo senyenge yo nta irimo hagati baricarana icyuma yicara nkariya umunyamakuru yicara nkaha noneho umunyamakuru iruhande rwe iburyo n'ibumoso bwe baricaza umucungagereza abacungagereza babiri cyuma nawe hejuru ye bashyira undi mucungagereza umuhagaze hejuru ni ukuvuga ngo uwo munyamakuru yarebaga cyuma mu maso gusa ariko nta jambo afite ryo kumubwira ijambo yabashije kumubaza akihagera yaramubaje ati se ati kuki anyise yagusuye ukangusohoka ati nde atanyise se yigeze agera atanyise twabonanye kuwa gatanu wabanjije ambwira ko azansura arongera ntumaho na Karasira kuko Karasira turabana Karasira arazarabingambwa ntiyabimbwiye ndabizi ati ahubwo nyine nategereje ko ansura nyine ndabibura ati bwije ndasuwa ati ahubwo abacungagereza nibo baje kumbwira nimugoroba baransura barambwira uranuhunga uyu munsi wabonye konje ati se konje yiki ati nana ahubwije nta muntu ugusuye arambwira ati se ati nta muntu nabonye ati niwe wari wambwiye ko azansura yarambeshye ati ntabwo yaje ati ndi se urambwiye ko azagusura atanyesi ati twakoranye umunyamakuru ati mbore barakubeshye ati nta muntu n'umwe waje ati uwo munsi rwose wabonye konje ati tubonye umunsi bwira udasuwe nibyo yabwiye uwo munyamakuru nawe uwo munyamakuru amaze kumubaza ibyo aramubaza ati none se ati bimeze bite nyine ati ko nta kintu uri kuntuma ati se tugufashe iki ati ubuzima gute aho kugira ngo agire icyo amubwira arambwira ati ubu se koko urabona nakubwira iki kuko urumva uwo munyamakuru yari akikijwe n'abacungagereza babiri bamwicaye iruhande neza gutya iburyo n'ibumoso cyuma nawe hejuru yahagaze umucungagereza cyuma ati se uragira ngo nkubwire iki koko akazamura ikabutura ngo akamwereka ibikomere bishaje bitangiye kuvugana ngo yakubiswe kera akamwereka ibikomere amaraso akiva amwereka yuko nyine ari byava ati reba ukomeza uko ati ubuse nakubwira iki turagira ngo ujye gushyira mu izindi nkoni n'ibi bikomere bitarakira ati buriya ntabwo uzi akaga Karasira ahuye nako nyuma yo gusurwa na Nyesi ati ubwo rero ati ntacyo nabona nkubwira ati gusa hano tubayeho nabi ati dore ati n'ibi nyine akajya amwereka izo nkovu z'inkoni z'ibisebe bikiri kumanukamo amaraso ku maguru amubwira ati ubu naha nicaye ati ubu nguye ikabutura ati wakwiruka ati mbese nubwo buzima turimo ati nta kubaho ntituriho nyine tubayeho nabi ngira ngo nawe kubireba ko ntafite n'ijambo nakubwira ati buse ndikubwira ibi nuko ubwo cyuma niwe wamusezereye umunyamakuru aramubwira ati haguruka wigendere tundi se urabona waje kunsura iki urabona ari ikintu twavugana nuko aramubwira ati cyakora ababyeyi banjye bo baje barandika tukavugana ati niba banumva ari ibyo tuvugana simbizi ati ariko turavugana numva yuko nyine nisanzuye ati amaherezo aho ari mwebwe abanyamakuru muzareke kujya mudusura ati kuko murahava tugakubitwa tuba muhavuye tuhura n'akaga gakomeye ati byiza mureke imiryango yacu ari isigara idusura yonyine urakoze nyinshi cyane urakoze kuba wemeye kugira ngo uvugane natwe kandi nawe ukomeze wihangane nyine abavandimwe n'inshuti bagusure nubwo burwayi utinda kivuza igihe kirekire ndetse n'ubu ndacyafite transfer urumva ko ibyo sinagusa ndumva atari no gusaka gusa hari wagira ngo hari kansobe yindi kuko ntago byaba gusaka gusa ngo bifate iyo ntera niba koko ariko bimeze byaba ari ibintu birengeje nahanyagasani ntiwamenya kuko nanone iki kintu bashyizeho nabyo gishobora kuba ikibazo akenshi nk'abantu dufungiye tw'abantu b'abanyapolitiki cyangwa abanyamakuru bahigwa iyo tugiye kujya ahantu ntabwo duteguza ariko aho bisaba ngo ubateguze nuko kubateguza rero bisaba nabo nyine ngo bakwitegure nicyo mbona hari cyaba cyarabaye ari uko ngo byagenze ubwo rero ni ugukomera kandi ukihangana ok mana ibidufashemo ukomere cyane
bakunzi bacu rero bakunzi baca no kuri Ganza ndetse naca no ukuri Tsinda ndetse n'abakunzi bacu badukurikira igihe cyose uwo ni inkosu y'Imana nyese twaganiraga ati ndi mu bibazo bikomeye cyane ravuga ati rwose kuva n'iki gihe ndacyafite transfer ndacyahora muri transfer y'umunsi ku munsi kuko aho nivurije mbona bigira kandi mbona bikenera n'imiti ikomeye njyewe nanjye sinzi ibyo bintu menya ari kansobe cyakoze wenda iki kiganiro twakurikiyeho gatoya ukuntu umuvugizi wa RCS yabitangaje byabaye byiza burya gusubiza ikintu cyavuzwe kubera ko ntago ibi bintu byumvikana ku mugani ukuntu ntago gusaka abantu baturutse hanze bira bintu byabagaho amagereza kuva yabagaho guhera muri za 96 ntago bigusaka byabagaho ngo basaka abantu baje gusura abanyururu barazaga bakabahereza ibyabo kuko iyo bageze abanyururu basakwa inshuro ebyiri abanyururu basakwa inshuro ebyiri babanza gusakwa n'abacungagereza bakagusaka bakagusaka bakanagukora nahariho hose mva ahuzi hose habaho ku mubiri aho ufite baranakwasamura bakareba n'imbere mu kanwa n'amatwi bakagira gutya nayo bakajya banarunguruka mu gutya n'amaso no mu mazuru bakarebamo no mu kanwa ukasama bakagaragura ururimi bakarebamo ko ari ikintu washyizemo baragusaka twabyitaga ko nabo ubwabo babyita ngo gyari atuguca akazi nicyo bita guca akazi niyo banagukitse n'imyendura yambura igihe mbiherukiye igihe narindiyo pe ibiryo bakaza ninuza bakagenda bakubitamo bari barakoze ikintu gimeze nk'igikanya cyangwa se iki bagakubita mu biryo kandi bakagishyira hariya ibindi byaza bagakubitamo ukatwara ibintu bimeze nk'umwanda babijagajase icyo nicyo kintu bakorera abanyuru nta gaciro iri umunyururu by'abafite aha rero ubwo ni uburyo bwa mbere abacungagereza ubwabo bisakira ubundi buryo bwa kabiri ugeze mu imbere abanyururu baragusaka bakagusaka bakagusaka ku buryo nta kantu na gatoya ushobora kugira gute kwinjirana hari ikintu cyajyaga kiboro ku banyururu cyane cyane bagiye ku makipe nabo barabasaka kandi bakabasaka nabo ubwo buryo bubiri kandi bagiye kubakorera bajya kubaka amazu agomba guhemba leta leta ikishyuza nibo bubatse ya etaje yo kwa Mutangana mu bonari ya Nyabugogo bajya guhinga ibishanga bakajya guhingira abantu bakajya kugira gute bagakora imirimo myinshi myinshi cyane hanze yishyurwa leta leta ikishyurwa nabo ngabo yatomboye akabona nk'umuntu umuhereza nk'akavoka hanze cyangwa kaneke iyo akinjiranye ari igihe bakamwaka cyangwa yatombora agasanga hari umucungagereza mwiza uhari akakinjiza asanga ari umubi ati jugunya hariya bakajugunya ari bakarundarunda bakajya kujugunya kandi akantu kakabarengeye ubwo rero ni ukuvuga ngo nabo barabasaka bicaye amaguru umuntu mu maguru mu yandi wicaye gutya mwicaye musosekeranye umwe agahaguruka akajya bakamusaka bakamusaka bagera muri gereza mu imbere nabo bakajya gutonda umurongo mu bacu mu banyururu b'imbere bagenzi babo nabo bakabasaka bakabasaka no kuvuga ngo n'abanyururu bashinzwe umutekano mw'imbere mu gipangu nabo babakora nk'inzego zo hanze babarashatsemo babanyururu nyine ngira ngo twagiye tubisobanura ko inteko z'abanyururu zibyobora abandi zikorwa n'uburyo bazishyiramo ubwo rero ko gusaka urumva ko gusaka umuturage uturutse hanze mw'ubwo buryo ubumuhohoteye ni ibintu hari ntago byigeze bibaho sinzi impamvu ngo babishyizemo kuko ni ibintu bidasanzwe ntago ari ibintu byabagaho rwose ngo bajye gusa ku muntu mu buryo bumeze gutyo ujya gukabakaba ahantu hose ugira gute bira bintu biteye ishozi binateye no kwibazwaho ntiwanamenya n'impamvu kuko nyesa kanazanyemo nanone aravuga ati mbanza kujya gusura Karasira bwa mbere ntibigeze bansaka ntago bigeze bansaka nta n'umuntu banasatse kubera icyo bwa kabiri baje bakansaka none ubu nkabamerewe nabi niyo kibazo urumva ko nafite n'ubwoba nyine niyo kinari kwibaza rero byabaye amahireho ku mugani kuko nk'uko byumva uriya muvugizi wa RCS Uwera Peri yabaye ku Kimironko ari directrice waho aba umuntu wagize warahabaye ndamuzi rwose uriya turaziranye cyane rwose kuko nanjye nari impari ibyagereza rero arabizi cyane kandi nawe hari arabizi neza yuko ibyo saka ku baturage ritabagaho azi ukuntu byabaga bimeze ubu ngubu ntiwakwibaza impamvu nicyo cyiza rero kuko akenshi banahakanaga bati nta saka rijya ribaho kuva byemera ko basatse nyine yemere ko kuko aravuga ati nari nana hari uwo munsi niko hari meruka bivuga ariko mu by'ukuri sinzi niba yaranahagaze aho ngaho bari bari gusakira kugira ngo abe yahakanira abo ngabo babikoze cyangwa se hari kamera
ku buryo aza kerekana kamera ati dore basaka mu buryo bumeze gutya na gutya dore ngiyi kamera dore uko Agnes yasatwara beye icyo cyaba ari ikimenyetso simusiga ku byo bamwakiza cyangwa bamushinja babira tarabeshya ntago yigeze asakwa muri buri buryo avuga ariko yarasatwe kuko gusakwa bisakwa buri wese icyo ni cyambere ni ikintu cyambere cyo kwishimira kuko bo babyemera ko gusaka biriho kandi bitarabagaho kandi ubushinja ari yasatwe kindi gishya Agnes avuga maravuga ati jewe rwose niba bumva koko mbabeshyira bazagira nyine ni nabyo bazanira kamera niba zagombye kuba zihari kugira ngo bakontrole muvoma zaho ngaho kandi ko kikigo nkakiriye nagushobora kugira ko gereza centrale y'umujyi wa Kigali idashobora kugira kamera ngo ibiko isilive ya muvoma zaho ngaho nibyakozwe niyo rero yabafasha kugira ngo ibakure kuri icyo kintu aho batazifite rero ntago kuvuga ngo ibintu byabaye ikindi nanone kuvuga ngo ntiyasuye cyuma ngo cyuma yanze gusohoka birashoboka nkuko bidashoboka ariko se twemere iki cyuma ashobora kuza ari akavuga ati ngiye narabyanze ku mushake bwanje kandi mujya nyeso yivugira ati umuntu yagiye gusura nyuma mugenzi wanjye amubaje ati kucyo nyeso yaje ntusohoke ati ntawe nta byo bigeze bambwira ibyo bintu rero byajyaga bibaho ariko bikabaho mu muntu uri muri punition uri mu gihano iyo bazaga gusura akenshi abantu bari muri kasho ntago wasurwaga iyo umuntu ari muri kasho cyangwa se ari muri mu bihano bamushyizemo ibihano buryo umuntu hanwa ari uko yakoseje iyo ari tubyite ko ari mwica rubozo cyangwa tunambwe ntago wasohokaga isura ryarangiraga ubyumva babivuga bahamagara wibereye mu kasho ntibakwemerere kusohoka icyo kintu bigaragara yuko abantu badasohoka bashobore kuba hari umwihariko bashyize ariko nanone akiyongeraho kare akantu kuko Agnes bavuga bati yamenye ibanga cyangwa se yavuze ibitagombaga kuvuga yakoze sakirego muri rusange ntago birano twagombaga kumwemerera ko Agnes yinjira ngo agiye gusura uko yiboneye cyangwa agiye gusura ya nibyo yagiye atangaza ukarasira yamubwiye nicyo ngicyo nibyo rero byiza burya byo gusubiza nibyo twavugaga ariko wenda akandi twavugagaho hari yahantu nuko kuri kucyerekeye ikira cyo gushyira concentration nini kuri gereza bakanga ko abantu bahinjira ngo ntufotora n'iki buryo ahantu hashobora habera ibikorwa bishobora kuba bya bikorwa byica rubozo cyangwa guhohotera uburenganzira kiremwa muntu n'ubundi ntago ari we wese koko wemerewe kujya kuhafotora ngo agende ajyanye kamera cyangwa ajyanye apareyi kuko ushobora kujyayo ukabona ukuntu umucungagereza yitwaye mu myitwarire ye uburyo yakiriye abantu uburyo ahutaje abantu uburyo ahutaje abanyururu kandi tuzi ko bibamo wabifashe n'amaso na kamera yawe rero ukabyohereza ni ikibazo ngira ngo muribuka ni 2016 2015 ndyarira ndumva ari hagataho ngo wazaba 2015 ibuka ari umuntu wacu wari ufunze njya Kimironko ndenjya kumusura yari yaje kuburana kuri ntoza hote kuru ku rukiko rukuru rwa Kigali mfata telefone gutya bahise bamfata abanyandika amapingu bajya kumfungira PSK bajya kumfungira PSK ntaciye muri ribu nako ntiyabagaho ntaciye muri polisi ntaciye mu bugenzacyaha mu bushinjacyaha nako ntaciye no mu rukiko bahise bampakirana n'abanyururu bandi banziritse amapingu baranjyana banshyira dizine futaranti hariya baragenda bamfungira namo mu cyumba banshyira mwaho ngaho urumva ubwo ngubwo telefone yanjye urumva bari bayijyanye ibintu rero bigumya kuzunga bashakamo amafoto na foto ye barayaheba bagira gute kuko baravuze ngo ujya gufotora ngo ibwo urumva mwereke surusa y'ubwo baba bafite kujya gufotora ngo mwirwe ngo mudufotora ngo mukirwa mukwirakwiza ngo amafoto yacu ngo hirya no hino ngo ku ma internet muyohereza ngo abazungure iki ngo dore babandi bakora bya bindi nkababwira ariko ibyo bintu mwikanga mukora ku buryo umuntu naba fotora muhita mwikanga ni ibiki uzari hano mu Rwanda ujya hariya wajya kwifotoza irifo fere attention ugomba kubanza kureba umuntu hari hari ushobora gufotora wajya kubona kandi wifotoje waruzi ko nta kibazo ukabona umuntu araje aragufashe ngo hano ntabwo yemerewe gufotora ngo siba ayo mafoto kubera iki kubera ko agize ubwo kwa umufotoreyemo ate si uyu muntu numujya mwibaza ari uwo muntu uri gutinya yuko umuntu yifotoreza ahantu cyangwa ushobora kumufotora bite kandi wenda ushobora kumufotora ari umuntu ushinzwe umutekano cyangwa ari umuntu ubona wambaye civil ariko ibyo bintu bakakubwira bati ibyo bintu kuraho no kuri gereza rero haba hari impamvu zikomeye badashaka yuko hari ifoto yaho n'imwe igaragara bigatuma bagomba gutegura abanyamakuru bagomba kuhajya kuhakorera interview babiteguje neza kugira ngo hatazagira undi ugendaho kwa kavuga ati dore uko bimeze wa wundi rero aba bamu
krompye baba ari uwabo ko nago yajya kuvuga nubwo yasanga bari gukubita umunyururu bagiye kumwica ashobora no kugiye rwose akabibona bakanabimwereka kuko bazi ko atazabivuga ariko nago wabijyanamwe umuntu wivuze ivuze niko babita ngo baravuga ngo bizemere nibiriya no tuvugane na kumwe byagendekeye kuri Karasira Aimable ngira ngo murabireba uko byagendekeye Karasira Aimable agira gute avuga ati cyagiye afungiye muri polisi akarwara akamererwa nabi bakamujyana Kakiru tugakurikira tukumva nta gintu meze neza tujye tufite inquiétude turi gutangaza ati Karasira ashobore kuba yapfuguye muri Maburuso bati mujye kumusura inyamirambo bakanga ko tumusurayo bakanshushubikanya ngira ngo iyo video nayihitishijeho murayizi uko byagenze nuko byatugendekeye aho hantu rwose nahavuye ntamubonye baranyangiye pe bati niba baravuga batukuna meza atazagenda bivuga uwo bemereye ngira ngo uko byagenze ni ikintu twese tuzi kandi twabonye bakunzi bacu rero nuko nguko ibintu byacu biba bimeze ntago bitangaje kuba byaba kuriya ariko ikintu dusaba peri cyakora tumushimiye nuko hariya ibyo yavuze ntago yahakanye ngo avuga ati ibyo bintu ntago byabaye nta nuhageze niki ariko hari ibyo yavuze bisa n'ukuri kuko ya ntago kuba byonyine byarabaye ahubwo icyagombye gusuzumwa kuko ibyo bintu bikorwa nibyo tuvuga tuti mwafashe abantu mwakubajije uburenganzira kiremwa mu mwafashe abanyururu mukabafata nk'iki mukabafata nk'abantu ntimubafate nk'inyamaswa koko ese ubureka nkubaze bantu bashinzwe RCS mu Rwanda ndetse namwe duhere kuri ministri w'intebe ngire nte n'abandi bose ngire yahagombye kuba tumubwire ije atazumva ibi bintu nabyo ngo avuga ati ntabwo ibyo bintu rwose mbizi ntabwo nigeze mbimenya ntabwo nigeze menya uko ibintu byagenze akunda kuvuga ati cyagiye avuga ati ntabwo ibyo bintu nari mbizi ntabwo byigeze bibaho cyangwa se yerekana ko bitagize bitabayo mbega avuga ati ntabwo nigeze mbimenya nizere ko iki kintu ucyumva ko ihohoterwa rikorerwa abanyururu wagombye kuba hari hacamwe abantu bakomeye na ministri w'intebe yagiyemo bizemo ngo pastor yagiyemo ari president bande bacamo ngaho ibaze kuba wajyamo umuntu uri guhohoterwa ubu ngubu ari we ukuri RCS mu rwego rw'igihugu ari uri president de la republique ari we icici ari umuntu ukomeye mu iki gihugu ufite ijambo mu iki gihugu waramuhohoteye mu buryo koko ko ariho imitima mibi y'abana abaye atari umuntu wizera imana cyangwa se atari umuntu w'umukristo nkanje cyangwa ukunda abantu nkuko tumeze twebwe twigaruriye imana twihaye imana tuyikunda mu buryo bwose tukanakunda uburenganzira kirenga muntu ariko sabaye atari umuntu umeze nkatwe urumva kwihora byagenda bite burya no gutunganya ubwo ikintu cya mbere kiba kigomba gukorwa ubugomba gutunganya gereza ugatunganya iki ugatunganya ibitaro ugatunganya igihugu mbega muri rusange demokarasi mu gihugu cyose kuko igihungabanya uburenganzira kiremwa muntu witwaza icyo uri cyo witwaza imbaraga ufite jutekereza ko nizibika zaramagi nuhungabanya ashobora kuza kicara muri wa mwanya wari urimo ukajya muri wa mwanya yari arimo ni bya bindi Imana ivuga ngo nshyira nkura hejuru ngashyira hasi nkura hasi nkazamura hejuru ejo byabagendekera gutyo koko ntimwazavuga muti tuguye mu matsa nta kuntu tutigisha ariko burya niko biba bimeze reka tujye tugerageza nyine n'uwigisha nta uwigisha ahozaho n'uguhozaho nta kundi byagenda bakunzi bacu rero bakunzi b'urubuga rwacu kuri Ganza ndetse no kuri Tsinda ndumva tuganiye ku musozo w'iki kiganiro ariko reka dukomeze dutunga amaso hari ahantu abantu bababaye abanyarwanda muri hanze mu gihugu abari mu gihugu abari mu butegetsi bwite bwa FPL nyaboneka mwarebye imbabare Yesu aravuga ngo nuci ngo niza karengane ugahambura iminyururu y'uburetwa ukarwanya ubushikamirwe nzazi wawe nzatura hagati murimo ariko se abantu baravuga bati nta mana ibaho imana ibi nibi mbere yo gusenga imana abanze usenge mbere yo kuvuga imana abanze uvuge kanaka nta uzajya ku mana atari FPL mujyanye ni korona niho bageze ngutemera FPL cyangwa utemera ibyiza yakoze ntago ashobora kuzagira gute ntago azajya mu ijuru ntago rero waba uri gutekereza gutyo
ngo zabe umeze gute jamais ntago bishoboka cyane n'uburenganzira w'ikiremwa muntu wabuhungamanya kubera ko nta rukundo ubufite niba nta rukundo ruhari narwo utazufite urukundo ntabaza imana kubera ko imana ari iki imana ari urukundo icyo kintu ngira ngo kirumvikanye kandi nicyo bakunzi bacu rero ndumva tugannye ku musozo w'ikiganiro tubashimira uburyo mukurikira ibiganiro byacu uburyo mukora subscribe like ndetse na share reka tubibutsa akantu ku mboga zombi rubuga ukuri ganza ndetse no kuri tsinda twongiyeho buto cyangwa sa kandi kantu benshi bagenda badusaba ati kuki utagashyizeho naka buto ka join ku joininga muri rusange no kwinjirura ugakandaho ugeraho ugasanga uburyo ushobora kudutera inkunga n'utureba kumva radukunze nyine cyangwa unezezwa n'ibiganiro byacu cyangwa umva dufasha mu buryo bwose hariho minimum yuko ushobora kudufasha kose minimum na maximum ushobora kudufasha byinshi cyangwa dukeye guhera ku madorari atatu nibice cyangwa sa 5 nibice cyangwa na nijana nangahe wakumva ushobora gutanga menshi ukongera ukabikora inshuro nyinshi ariko icyo kintu mu kidufashemo kuko dukeneye inkunga yanyu dukeneye no kugira ngo dufashanye muri byose nuko rero reka mbabwire ni mukomeze mukoreshe ya kandi mukore na subscribe ku biganiro byacu igihe rero kizagera hasi ibintu ibi bizashira hasigara urukundo rwango ruzashira hasigara urukundo ibyo ngibyo twicare tubizi kandi tubisobanukirwe neza uko byagenda kose ibintu bizarangira hasigara iki hasigara urukundo urukundo rero ni iki ni imana kuko imana ari urukundo udakunda nabaza imana rero mbashimire aho muri hose kandi babwira nti mukomere dukomezanye kandi dukomeze twishimire yuko imana ikomeje kubana natwe kandi dukomeze tunishimire n'insinzi turimo turi mu nsinzi nuko abantu batabibona ahubwo dukomeze umutsi mu masengesho dukomeze n'umutsi mu bikorwa byo gamburuza igitugu tupfa kubikora mu mahoro mu rukundo mu butabera n'umurimo Imana ibarinde aho muri hose ikigali nahagaruka ni Mwizerwa Silva perezida wa PS imbera kuri ikigali mu Rwanda mukomere cyane.